N'iherezo. Nari nzi yuko mbana n'inzoka, wakabaye uri njyajya inkozi y'ikibi kugira kuri runo rugero. Umva nkubwire, Ameze neza. No. Bwira ufise ikibazo nyuma. Ufise ikibazo nyabaki. Ninde yagusendiye? Ni Cross. Namenye ko je nawe tuvukana. Si ukuvukana gusa, ahubwo ndi hasa ryawe. Turamahasa. Are you out of your mind? No, you are my brother. No. Nera! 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 Ariko se ubundi wa mugore we, ntunze sinkose, uvuye aho umbaza ngo umugabo wanjye ari, nkubwiye ko yantaye, uragiye ugeze hirya hari urongeye urakasa uragarutse, nicyo urimo kumbaza? Cyagumye ugumye usirikira aha ngaha wizunguza urambaza ngo urimo ideni, hagira umuntu ugusanga aha ngaha yavuga ko nari isambu yo kwaso. Mvira aha ngaha, mvira imbere y'umuryango cyangwa kubitinyira bunyago. Urakora iki nintagenda? Ye subiramo. Nintavanga urantwara iki? Njyewe nawe turaza gupfira hamwe. Njye sindi bwemere gupfa njyenyine. Njyewe mvira hamwe nawe. Uri gatumwa, uri gashoza ntambara, uri iki cyangwa uri iki? Ushaka kunyica nkuko wishe umugabo wawe. Ubwo rero wirirwa ubeshya abantu ngo umugabo yaragutaye. Umva, uza kugura uburozi nari intare. Ariko sinamenye ko ari ubwo kwica umugabo wawe. Ibyo binyoma nibyo wirirwa ubeshya sifa. Ndaguma ahangaha aza ahansanga. Byose arabimenya. Byose arabimenya. Uyu munsi ni uwanyu. Uzindukiye hano wabuze ibyo ukora. Mama bibonye ko naguze uturinete. Si ubwo gute si ububwira ndi ubuteta kurende. Mama, nyine naje hano nyine subizi ko tubonanye vuba. Bizi ni wandeze nabaye igihe kinini tutari kumwe. Rero nyine naje hano kugira ngo uneteshe nkuko bari kubikora kera yuza ko warandeze. Si aho wakinyendaro. Ese ubundi reka mbanze nkubaze. Utekereza ko nagutaye nibeshye? Yego. Mba nkubwire. Nagutaye ntibeshye, nagutaye nabitekerejeho kuko sinkwifuza mu buzima bwanjye ko wakwitwa umwana wanjye. Niyo mpamvu nkimara kumva inkuru zawe naguhamagaye ngo nze ndebe kuri wowe nyawe, kuko wowe nyawe nkubara nk'uwapfuye kera, wamajije kubora kuri njyewe, nta nubwo nkigutekereza, nta nubwo nifuza kuba nyuko. Nongeye mbikubwira ubyumve neza. Mama, ndabizi urankunda ntabwo nyanga, ahubwo wenda impamvu uri kuvuga ayo magambo ushobora kuba waketse ko kuba naje hano mu rugo bizaguteranya n'umugabo wawe mwashakanye. None se nzategereza igihe uzajya gutangira umukobwa wawe kugira ngo mbone amafaranga yanjye? Nzayaguhaye n'aka kanya wabona guhamagaye ntabwo ubwo busa bwawe. Ndategereje ntibizarenze iki cyumweru. Ahubwo se nyirama ko mutagiye gutabara? Dutabara ndetse kandi sinzindutse numva bahwihwisa inyuma ngo wa muhungu wo hirya hacyusa yapfuye. Cyusa wa hirya ngo yapfuye, ntaho mba nagemba numva bahwihwisa abo bagore ngo ibyo se ari ndubivuga. Cyusa nduri aha hirya nta kibazo afite ari mutaraga. Ko wikanga se? Hari icyo waba uzi? Ngo ni muzima. Ngo ni muzima nta kibazo afite. Ngo hari icyo utumvise. Se ko mbona wikanze cyane bimeze bite? None se ariko nabaye mukuru ntabwo ari cyo kingenza. Icyo nshaka ni ukuba ndi kumwe n'umubyeyi wanjye, kurareba nkubonye vuba, ufitiye urukundo rwinshi cyane nyine nk'umubyeyi mbonye vuba. Rero nimba utanabishaka ntabwo nazagaruka hano, twajya duhurira ahandi cyangwa se tukavugana kuri fone, ariko byibuze nkumva ijwi ry'umubyeyi wambyaye. Kazana ibintu hakazana amara, ureko nishaka ntabwo nzongera kugaruka aha ngaha. Ubundi se wazaga kumpingira, wazanaga iki? Wazanaga ikira? Wakabimenye se ko ufite gahunda yo kunteranya n'umugabo wawe? Nta n'isoni ufite gusa, nta n'isoni. Mama, ariko njyewe ntabwo ari wo mugambi mfite. Hanyuma uragenzwa n'iki? Ese si uri umubyeyi wanjye mama, si ubizi ko mubonye ejo bundi? Cyangwa sha. Urabizi ko inshuti yanjye cyane ngufitiye deal rero. Harimo akantu pe mukundira. Deal yanjye iteye itya. Urabizi ko hano dufite ikibazo cyo kutabyara. Tumaranye imyaka. Urabizi induru ihora hano n'imiryango yacu twembi kubera icyo kibazo. Sumva nabiyoberwa kuko turi inshuti. Rero tugiye gupanga deal gutya. Ndashaka ko uzabonana n'umugabo wanjye mukaryamana wikumva icyo kintu. Hanyuma mwamara kuryamana nkareba nyine ko abyara, kuko njyewe hari akabanga mfite njyewe, ariko ndakakubwira. Ngiye kera buriya nigeze kuryamana n'umuntu nk'ibiwacu. Asa n'ukuntu mbona witonda. Nyine nditonda na mama narabimuhishe. Njye ako kantu naragakoze, nabyaranye n'umuntu twararyamanye ntera inda, ndazi neza ngiye ko mbyara kuko iyo nda nayikuyemo. Rero umugabo wanjye nawe njya numva.